nibyo mwijoro ryakeye mu karere ka Huye umurenge wa Ruhashya akagari ka Muhororo umudugudu wa Gasaro Nzarubara Emmanuel imyaka 39 wakekwagaho kuba umujura w'insinga z'amashanyarazi ubwo yari agiye kwerekana aho yahishe izindi agerageje gutoroka araraswa n'abapolisi yitaba Imana umurambo ujyanwa ku bitaro bya CHUB ibyo byabaye mu rukerera rw'ijoro saa 9 za mu gitondo byose biri mu iperereza kuko iperereza ryari muri mukorwaho kugira ngo azashyikirizwe ubushinjacyaha byose biri mu iperereza ariko amakuru iyo tumufiteho ni uko ari ibintu yari amaze kugira akamenyero yabikoze ahantu henshi hatandukanye cyane cyane mu ntara y'amajyepfo biriya ni ibikorwa remezo biba byarashyiriweho abaturage kugira ngo bizamure imibereho myiza yabo rero ziriya nsinga biba baragenda bagakata urusinga ruva ku ipoto y'amashanyarazi rujya mu rukunzi y'umuturage nibwo bwoko bw'insinga bakunze kwiba ugasanga rero yariko yirukatiye umuturage birumvikana nyine ahita abura umuriro hakazacamo igihe cyo gushaka urundi kumusanira kubisubizaho urumva byose bitwaye igihe bitwaye amafaranga menshi ingaruka zo ni ngombwa zirahari rwose ubutumwa twabutanga mu byiciro bitatu ubutumwa bwa mbere twabuha abantu babyiba abajura bagenzi buriya ko bareka iki kintu bareka ubujura cyangwa se bakareka n'ubujura muri rusange kuko nta mahoro bashobora kugira igihe cyose batekereza gukora ibintu nk'ibi ngibi polisi iri maso uwo tutarafata tuzamufata ejo cyangwa ejo bundi baraburiwe rwose icyo ni kimwe icya kabiri twabuha abantu bagerageza kugura biriya bintu biriya bijurano biriya bintu byangizwe ku bikorwa remezo cyane cyane by'amashanyarazi niba bireke bacuruze ibyemewe n'amategeko kuko nabo tubafata nk'abafatanyacyaha muri iki kibazo rero nibabireke ubutumwa bwa gatatu twabuha nyine abaturage nk'uko wari ubivuze bo nibatubere ijisho baduha amakuru y'aho bamenye bigiye kuba kuko abo bantu babikora ni abanyarwanda baturuka muri twebwe hari n'igihe wasanga bamwe muri twe tuba twumvise nka gahunda yo kujya kubyiba cyangwa kubikata ahantu ugasanga ayo makuru umuntu aba yihereranye ntayatanga kandi nyamara baravuga ngo uhishira umurozi ukakumara ku rubyaro natabigukorera uyu munsi ejo nibo bazabikorera rero duha amakuru ikindi kuko byabaye batubwire baduha amakuru vuba kugira ngo dukurikiranire hafi dufate uwabyibye tugarure n'ibyo yatwaye murakoze ngo ni ikibazo cy'umutekano muke uterwa n'abashumba batereka urugomo bitwaje imihoro ibyuma ndetse n'izindi ntwaro gakondo maze bakigabiza umuhanda bagakwita abaturage bakabatemagura ubundi bakabambura haba ku manywa y'ihangu ndetse no mu masaha y'umugoroba ibintu aba baturage bakorera ndetse n'abagenda muri iyi santere ya Karwasa bavuga ko hari ikibazo kibahangayikishije cyane umutekano muke ukururwa n'abashumba bubahuye nawe bakamukubita inkoni ubwo mbese abantu bose bakirukanka ku buryo mu santere usanga umutekano wahungabanye ubwo mbese abantu ukajya gute n'imodoka ugihagiye zihagaze bitewe n'intambara baba bashoje urugomo bateza mbese bava kusindira n'ingiyo mu gasoko irakagwaza noneho bazi no mu rugeshi bakadutera amabuye icyo bafite mbese icyo batera umuntu batitaye ngo uyu ni umusaza batitaye ngo uyu ni umukecuru batitaye ngo uyu ni umusore ngo bafashe n'abakubita uwari wese n'urwice barakubitaga ejo bundi bakubise umunyesibo wacu bamwaka telefone bamukubita n'inkoni y'akaboko barangije natwe baba batusanze hano baba batukubise barangije uwari ufite amaguru mbese arirutse ntabwo umenya ukuntu byagenze wajya kubona ukabona abantu bazanye inkoni ukabona bazanye imihoro karitsiye abantu bose bakiruka mbese iyi santere abantu bagafunga bose bakagenda ukarebera mu birahuri kugira ngo ufungure keretse intambara iramutse ihoshoroye bagenda ehe hari igihe noneho byanabaye imodoka zihagarara bagahura n'umunyamagare bakamukubita akabiba mu mugongo bagahura n'umumotari bakamutega abamotari baraguye abanyonzi baraguye mbese hano ni santere ya Rugeshi mutuvuganiye mbese mukareba ukuntu mwabigenza tukagira umutekano byadushimisha dufite ni ikibazo cy'abashumba
uvuga ngo buri mugoroba iteka ryose ahanga hagomba kubaho intambara iyo baje yabo bashumba barigaragambya bagafunga umuhanda nta muntu wemere gutambuka iyo bigaragambije niho babaduhagarikiye ubuzima muri rusange ituduhangayikishije nta munsi tutumva ko batumye umuntu nta munsi tutumva ko bafashe umuntu no kugera byibura umuntu agere mu rugo ni ikibazo gikomeye bafite imihoro baba bafitiye inkoni kugira bamenereremo ni ikibazo gikomeye cyane barazaga nk'ubu bagaturukira bari kurwana bakongera bakazi no bakongera bagasubira no hirya barigaragambya bya danje ahubwo basinza ahubwo basumbye na leta basumbye n'igihugu kabisa hano hari ikibazo cy'abantu babashumba ejo bundi gucumwe rungira ngo baje baturutse mu gasoko batuze mu gasoko batari kubita uwabonye wese ari umusaza ari umukobwa ari n'abana batakupfa gukubita abafite imihoro bafite amafera bito aba baturage kandi baranavuga ko abenshi muri abo bashumba bateze umutekano muke bazwi ariko ngo bagakomeza gukora ibyo bikorwa kidegembya bagakingirwa ikibabana bashebuja bivugwa ko ari abantu bakomeye dore ko ngo n'amazina yabo bashumba azwi nk'uko abo baturage bayatondagura bakibaza impamvu bakomeza kwidegembya bikabayobera abashumba baturembeje Boringo nzayinambaho na Pierre hamwe abo bashumba kari batatu hamwe n'undi witwa na kari ku mutima undi umuntu tuba tuzi wa mbere ni Boringo akurikiraho kari ku mutima akurikiraho n'uwo bita nzayinambaho na Pierre umucuve nanjye ndabazi uwa mbere ari we perezida wabo uwo bita Boringo agakurikiraho bita kari ku mutima hakaza nzayinambaho hakaza ubita Pierre Mucuve aba baturage barasaba inzego zisumbuye kubatabara zigahacya abo bashumba bateze umutekano muke kuko ngo bigaragara ko inzego z'ibanze zisa nizananiwe gukemura iki kibazo ikibazo dufite nuko inzego zo hasi zarananiwe natwe mutuvuge ngo abantu bashiba abanyamakuru natwe mutuvuge bore mukatukorera ubuvugizi nk'abanyamakuru mwadufashe ikibazo cyo muri gashiki gakemura ndukuye gutabarwa mudufashe mudutabare kuko mu rugeshi rwose turabangamiwe icyo dusaba ni ukuza kudukemurira ikibazo cy'amabandi ntitwumva ukuntu abantu bashobora kunanirana bakananira leta bakananira abantu bose ibikorwa bakora ni ibikorwa bigaragara nta munsi badahotera umuntu nta munsi badakubita umuntu nta munsi badatema abantu nta munsi badateza umutekano mu kingira ngo ibyo byose barabizi ariko twibaze icyabuze kugera bakemura icyo kibazo cy'amabandi tugomba ntabwo twumva ikintu cyabuze kabisa umuvugizi wa polisi mu ntara y'amajyaruguru superintendent of police Jean Bosco Mwiseneza tuvugana nawe ku murongo wa telefone yavuze ko iki kibazo bagihagurukiye kuko ngo hari bamwe muri abo bateze umutekano muke batangiye gufatwa agasaba abaturage gukomeza gufatanya n'inzego zose gutanga amakuru ku dutsi ko dushaka guhungubanya umutekano w'abaturage mu cyumweru gishize byabayeho abo bane barafatwa kugira ngo boherejwe muri transit center so ntabwo rero operation zirakorwa ntabwo abo bantu twavuga ngo ni agatsiko kigometse ni umutekano mukeya uhaba kubera bashumba biganje aho ngaho ariko barimo barafatwa nabo ngo barashakishwa ndahamya neza ko ibyo bintu bigiye kurangira n'abandi bantu bagaragara muri iyo myitwarire mibi bakomeje gushakishwa na polisi gusa icyo dusaba abaturage bahariya ni uko badufasha uko dufatanya bagatanga amakuru agatungira agatoki inzego z'umutekano zigafata abantu bafite iyo myitwarire mibi bitewe n'urugomo rukorwa n'abo bashumba bamenagura amazu y'abaturage ndetse bakanabakubita muri iyi santire ya Karwasa ngiyo aba bashumba bakamejeje ntawe ushobora kubitambika ku buryo ngo abaturage baba bikingiranye mu mazu ndetse n'imodoka zigahagarara byumvikana ko inzego zibishinzwe zigomba guhagurukira iki kibazo Gaston Irembere BTN TV abacibwa imisoro y'umbi bitatu ku kwezi n'abacuruza imyumbati ibirayi n'amateke ndetse n'ibijumba naho ab'imbuto n'imboga basora amafaranga 300 ko baje ku isoko bigatuma abangaba basora ku kwezi bavuga ko batanga amafaranga menshi ku buryo bamwe batangiye kureka ubucuruzi cyane cyane ko bacibwa amande ya hato na hato basaba ko dufite ikibazo nka nyirari maze igihe cy'umwaka ndwaje umwana mba kwa muganga Faisal sanga kuko nabaga muri mashini sanga banditse imisoro uko ukwezi gushize bakandika uriya musoro wa buri kwezi 300 sanga bagiye bakuba n'amanyungu y'iyo misoro rwose ubu nabuze ubushobozi bwo kuyishyura mbogamizi dufite ni ibi byo kuri Rwanda Revenue byo gutanga imisoro imisoro baduca yabaye myinshi kandi ubucuruzi ducuruza ni ubucuruzi buciriritse bwo hasi budashobora kubona imisoro y'ibihumbi bitatu bya buri kwezi yarara bakayakuba kandi ikindi kiyongereyeho ubu ngubu dufite amadena y'imisoro ya Rwanda Revenue ya Tirinamba kubera ko turi kujya kwishyura Tirinamba bakanga
tugire inamba ngo nitubanze dusore imisoro ugasanga umuntu ageze mu misoro y'imyaka 2-3 nta bushobozi bwo kwakunguka n'ibihumbi 200 buri soko ngo abe yayagarura mutuvuganire cyabura mukureho imisoro ya buri kwezi muduhe kujya dusora buri cyumweru nk'abandi buri soko cyabura kuko hari abandi bakize bafite ubutunzi n'ubushobozi bwo gucuruza baturusha ubushobozi basora buri Ibibazo dufite twebwe ni umusoro w'ibihumbi 300 buri kwezi. Turasaba yuko baza kudusoresha 300 buri w'isoko kubera yuko harimwe ababa bahari n'abandi bataba bahari. Uwagize ikibazo ntibamusoresha. Ibirayi ubu byarabataye. Abantu bacuruza ibirayi ntibaraza ariko ubu mashini iri kubabarira. Usize ababarira bari gucuruza. Ngayo ibihumbi 300 ku kwezi ni abacuruza ibikini ni abacuruza ibirayi, imyumbati, amateke n'ibijumba. Abantu bacuruza amatunguru n'abantu bacuruza imbuto hano hanze basora 300 uko baje no mu nyanya ni 300 n'imisoro turahangayitse umuntu yajya agasora yabonye ibicuruzwa baraza badushyira ku musoro wa 3 buri kwezi niba uko kwezi utayabonye niko mashini iri gukuba imisoro ku nyungu dore nkanjye nahuye n'ikibazo maze umwaka ndi mu rubanza mburana iyo misoro nuko mashini iri kunkubira ejo baraje bamfunge kubera badushyize ku misoro y'ukwezi ni ubu ngubu ibicuruzwa imyumbati irarangiye ntayo amateke ntayo dore ubu ibirayi umweru wabyo tubicuruzamo ntibirera ariko umuntu twe ducuruza ibirayi niko mashini iri kudukubira imisoro ku nyungu kubera bagiye kudushyira ku musoro w'ukwezi icyifuzo cy'abacuruzi nuko bajya basora uko baje ku isoko nabo bagatanga amafaranga 300 nk'uko abacuruzi b'imboga n'imbuto bayatanga bityo bikababera umusemburo wo kwiteza imbere natwe babyeyi mutubabane mudusoreshe mu isoko kuko turi kubona n'isambu mwazayitwara kuko aho bigereye byatuyobeye by'ukuri kw'imana turasaba ko mwatuvuganira mwe mubasha kugera aho bikwiye badushobora kudufasha bakajya batusoresha buri kwezi cyangwa se buri w'isoko uwacuruje bakamusoresha ariko mu kwezi biratugora bose twabonye ari ibintu biducanze byaratubangamiye turabasaba ko mwatuvuganira mukaduha ubufasha bakajya basoresha umuntu waje mu isoko gukora akaba ariwe basoresha ariko ikibazo cyo kuguma bakuba imisoro buri kwezi kandi umuntu atari no gukora nta n'imikorere dufite nta kazi akazi karabuze kutuvuganira rwose bajya badusoresha buri w'isoko narwo turasaba ngari arikizaboneka tumusorere uwacuruje wese asore nk'uko byamagaho mbere naho burajya gusora ukwezi hari n'abirara bakavuga ngo kubera ko bataje kudusoresha ntaho tujya wajya gusora rero ku kwezi ngo hagiyeho manda amezi 2-3 ararangiye ngo ni inyungu ngo se twabishobora nararwaye mara nk'amezi hafi 9 ndi mu rugo kandi uwo musoro wa leta ndi kuwubarirwa hari kujyaho n'inyungu ariko badufashe akajya ajya ayo magazu waje gucuruza umunsi yacuruje akayabona akayatanga byatubera byiza kubona ko imyaka hari igihe tugeraho twe bikarangira hano mu isoko bihagarara bihagaze n'ubundi mashini kujya kukubarira wa musoro kandi ukawukubarira utari mu isoko uri gucuruza ariko igihe twabonetse tukaza mu isoko nabyo bicuruzwa byaje tugomba kujya batwemera tugasora ya 300 tugatanga nk'abandi nta kibazo twagira none babyeyi nimutuvuganire bajye baza badusoreshe 300 niba njye nabonye umuzigo bansoreshe 300 niba none nta kwiri isoko rindi ryaje nta kintu nabonye twitahire ariko bareke komeza badukubira mashini dukubira umusoro ku nyungu wa buri kwezi 300 turapfuye baraje twese badufunze turapfuye ndakubwiye ntitugisinzira kubera iyo misoro nanjye mburanye imyaka 2 ndi kubazwa umusoro w'ibihumbi 100 ndawukureho mu gihe abana bari kwirirwa inzara bakayirara nimutuvuganire umuyobozi w'akarere ka Rusizi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Ndagijimana uri Munyemanzi avuga ko iki kibazo batari bakizi bagiye kugikurikirana cyakora ngo imisoro ntiyakurwaho kuko bari kose umusoro wabo twawukuraho cyo kutaho yishyura ntabwo twajya gukuraho umusoro hano ariko bo bakoreramo imbere ku bitaro iyo misoro ntabwo azi uko itandukana ariko icyo nzi ni uko abakoreramo imbere bafite umusoro wabo wihariye kuko hari n'ibyo bishyura bisanzwe byo bafata hafi n'ubukode abo hanze nabo bafite bishyura kuko bikwihariye icyo ni amakuru gifite bahagije Akimana Ernest BTN TV mu Bugarama mu karere ka Rusizi.